Benshi bumva ko ingaruka z'amavuta yifashishwa mu kwitukuza uruhu zigera ku ruhu gusa, nyamara siko biri kuko birenga uruhu bikagera n'imbere mu mubiri. Inzego z'ubuzima mu Rwanda ziravuga ko umugore ukoresha bene aya mavuta nyuma yo kwangika k'uruhu rwe bishobora no kumuviramo kudasama, kurwara diabete, kugira indwara ababyeyi batwite banduza abana babo zirimo kuvuka batabona n'ibindi. Dr Amavuta Wajeni ni umuganga w'indwara z'uruhu muri Sashika. Aragaruka ku zindi ngaruka ziterwa n'aya mavuta. Hari rero n'izindi ngaruka zikomeye zo mu bice by'umubiri ndani. Ashobora kugira indwara y'umuvuduko, ashobora kugira diabete, utwite ashobora mu kwa kuntu asangira n'umwana we baranabihererekanya. Hari abana bavukana ibiro bikeya, hari abana barwara cataracte, indwara z'amaso akabivukana kubera nyina yakoresheje ibyo. Hari n'ababura amahirwe yo gusama akagabanuka kubera iyo miti. Twavuze ko iyo miti iri mu misemburo ikabamo n'ibindi bintu. Hari n'ugira ibibazo byo kutumva kuko byacanye nyabutabire kigera no mu bwonko, muri système nerveux central. Iyo byahageze agatangira gususumira akiri umwana, mbese ingaruka ni nyinshi. Amavuta akora ibi ngaraboneka cyane ku masoko yo mu Rwanda, ndetse abo yagizeho ingaruka bo ngo batangiye kugaragara. Ibitekerezo bya bamwe ku mpamvu zitera umuntu kumva ko akwiye guhindura uruhu rwe byo biratandukanye. Bamwe bati zishingiye ku gushaka uburanga kubera kutanyurwa nuko bari. Nuko batari proud yabo bari. Umuntu wene nimba kera afite imyaka nk'ibiri cyangwa kiri umwana muto, yakura yenda akagira nk'imyaka 20 akabona icyo gikara yakuranye ntikimubereye, ashaka kuba umukobwa mwiza ukeye usa neza, nyine uca mu nzira abantu bakarangara, akumva wenda yahindura amavuta yisigaga agake. Nje ntago mbona ko bikwiye kuko kwitukuza kenshi ushaka kuba bitera n'indwara z'uruhu. Ako inama nagira abantu bitukuza nuko babireka ko ntago baba bari proud yuko basa, ntago baba bari proud yuko ari abanyafrika. So inama nabagira rero nibareke kwitukuza. Usibye aba hari n'abumva ko kwihindura ibara ry'uruhu ari inzira yo gushaka umwunganizi mu by'urukundo. Bamwe bata umukobwa w'inzobe n'uwo gusohokana, undi akaba uwo kubaka gusa. Ni mu gihe ku rundi ruhande hari n'abavuga ko ari urwiganwa ruva ku banyamahanga. Abagabo ntabwo navuga ko bakunda abakobwa b'inzobe, ahubwo wenda abakobwa b'inzobe ngiye mbona wenda ari wa muntu wasohokana wagene nyine upika, ariko nyine akenshi mbona ahubwo abagabo bakunda abakobwa b'igikara. Nyine bikerekana ko n'abatipe bakunda bitandukanye. Ashaka kukubwira ati rwose urabibona tize hano ndagusaba kwitukuza kinururu. Kiye ku rwanjye ruhande ntago nabikora pe, nakubwira ni hoya nibyo ntakoze mbere ntago nabikora. Babikora bitewe no kutanyurwa nuko bari, cyane cyane ko mino minsi kubona ubukunzi bigoye. Mino minsi abasore barahari ariko abantu bafite gahunda yo kurongora ni bakeya. Hanyuma uyu mukobwa yisanze ari mu rungano rw'abantu benshi batarabona umuntu wagira icyo ababwira kubirebana n'urukundo, ashaka uburyo ki yagera kuri urwo rukundo cyangwa se yabona umuntu wamureba kugira ngo ari yamubone nuko ahindura uko yasanzwe ameze. Niyo mbona ngewe bigendera bashaka kwitukuza. Icyo ni kimwe. Icya kabiri hari ukugendera ku mico y'abanyamahanga, ukisanisha n'abanyamahanga. Muri iyi minsi leta iri mu bikorwa byo gufata no guca amavuta ku masoko yo mu Rwanda ngo kukagira ingaruka ku buzima bw'abaturage, ndetse hari n'ingamba zigamije kuyaca kuri aya masoko mu buryo bwa burundu. Ernest Munyaneza, Isango Star.